kw'iminsi igenda iza ibintu biri gukura. So nkaba nshimira cyane abakunzi b'umuziki wa Kevin Kade n'abandi bakunda umuziki nyarwanda. Ubundi Kevin Kade ni nde? Kevin Kade amazina ye asanzwe yitwa Ngabo Richard, niyo mazina yiswe n'ababyeyi. Ndi umwana wa gatandatu mu bana barindwi, navukiye i Gikondo. Ndumva ari ibyo ngibyo. Ubundi Kevin Kade ryaje rite? Naryiswe n'uwahoze ari umujyanama wanjye witwa Bagenzi Bernard. Nigaga ku ishuri ry'umuziki ku Nyundo, ubwo nje muri vakanse na twakunda usoje amasomo, ndaza nsanga Ewan mu gukaruta kwanjye bisaba ko nsohora indirimbo yitwa Sofia, niyo nahereyeho. Bisaba ko nyisohora ari uko amasomo arimo. So nashatse ubuye nirwaza, nibeshya ku ishuri ko narwaye, bahamaga bushya. Ngenda ngiye gusohora indirimbo, tugiye kwa uploading indirimbo kuri YouTube, nsanga bongeyeho nitwa Kevin Famous, ariyo nise. Nsanga uwo dukorana na Bagenzi Bernard yanditseho Kevin Kade. Ndamubaza Kade ni kubera iki ati ngo ni bucura, ndamubaza ntaho ndi bucura mu rugo ndo wa gatandatu. So nuko byaje rihita rifata umwaka wa 2023. Ni umwaka umuntu yavuga ko abaye uw'amahirwe kuri wowe, cyane cyane wakoze indirimbo zirakundwa cyane urebye muri rusange. Ariko nanone byakomeje no muri 2024 nabyo ariko bimeze. Ubwo iyo witegereje uko ibintu bimeze gutyo, ubona hari icyo wakoze utari usanzwe ukora ku buryo utumbagira kuri urwo rwego? Ntabwo ariko nabifata ko hari ikintu nakoze kidasanzwe, ahubwo ntekereza ko ari igihe cy'Imana kiba cyageze. So cyari igihe cyanjye, kuko I've been hustling igihe kinini, ariko cyari igihe cyo kugira nanjye noneho abazi iby'umuziki bamenye ibyihishe muri Kevin Kade. Umuziki mu buryo bw'umwuga umazemo igihe kingana gite? Ni imyaka ine. Imyaka ine. Yego. Hari ahandi umuntu ashobora kuvuga ngo impano niho yaturutse? Mu rugo turi abadive nk'uko nabikubwiye mbere. So mvuye umubyeyi uba muri korari, papa wanjye yari umujiya kuriya abajiya. So famiye yanjye yose ni abaririmbyi. So naho inganzo ntekereza ko nawe narayikunda. Yego, nyuma yo gutandukana na Bagenzi Bernard muri Incredible Records, ukunda kuvuga ko unafite ikipe igufasha, ariko ntujye uvuga abayigize, ni bande ubundi? Njye nta kipe ngira imfasha. Ndi umuntu wirwanaho buriya nyine. Iyo umuntu mu Rwanda azajya abona indirimbo yanjye isohotse, ajya abonye ko ari ikiya cyanjye ku giti cyanjye. Ni iki gituma udashaka abantu bagufasha? Ntabwo abo ngabo umuntu abashaka, bo barizana. Hari abaza nkabona ntabwo byujuje conditions, cyane cyane ko mba mfite experience gukorera munsi y'amabwiriza ya label. So ndabyitondera, sinjya mbihubukira. Niki gutera imbaraga ukavuga uti njyewe nubwo naba ndi njyenyine gutya nakomeza kandi umuziki nkawukora? Ni uko mbikunda. Kubikunda bintu imbaraga ubwabyo, kuko iyo noneho mbikunze bikanarushaho bigakunda n'abantu bakabikunda, binyereka ko fanzi ubushobozi nkura mu muziki wanjye, ngenda mbusubiza mu kazi kanjye. Yego, hari indirimbo yitwa Ndasize kuri album ya Papa Cyangwe, kandi mwarayikoranye. Wowe iyo uyibajijwe uvuga ko nta yuzi kandi yasohotse harimo amajwi yawe, ni ikihe kibazo cyabayeho? Iyo ndirimbo ndayizi, abo ngabo bavuga ko nta kintu njya nyivugaho, ahubwo nuko yasohotse ntabizi mu buryo butumvikanyeho. Ariko nta kindi ndirimbo nsanzwe nyizi, ko nayirikodinze mbizi. Gusa yasohotse ntararangiza ibyo nashakaga kuyikorera, kwa kundi uba utarandika neza ngo uyungurure, mbona yagiye hanze gutyo. Niyo mpamvu mutigeze mubona nanjye nyigira mu ruhare, cyane cyane ko indirimbo njye nagiyemo bagomba kumekinga shuwa ko nyigize mu ruhare. Ubwo byarangiriye aho? Yego. Hari gutekereza ko hari ikibazo cyariye ufitanye na Papa Cyangwa? Ntacyo, usibye communication yabayeho nyine, kuko yari afite uburyo akoramo ibintu bye, cyane cyane ko iyo uhaye umuntu collabo, hari igihe akubwira ati ndifuza ko dukorana, ariko hari n'igihe biba byiza iyo muganire kuri conditions z'uburyo icyo gihangano gikoreshwa. So nta kindi kirenzeho nari bukore, usibye ko nabashe kubibona yisohoye, ndavuga ati buriya afite uburyo bwe arabikoramo. Nongereza muri munda? Munda. Ya,
cyangwa ndishaka amaguru pisa ndamena vidange ibyo mutwimase mubirira kwande nibushaka badman ndaguhije pande ninyisiga ula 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 die ula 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 let me come down I'm losing my mind uyu mukobwa afite dawe afite dawa say anyirira ngana konda baby anakonde je yananiye yananu yananuye baby oh ya don't let me down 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 adi kanagafo kumugongo yego hari ikibazo mugenzi wanjye yari yakubajije ni indirimbo yitwa Moromita irimo Gadi usanga utunganya amashusho n'ingabo na Kenny Sor amakuru avuga ko iyo ndirimbo wari uyirimo ari kuza kuyikorwamo Kevin Kade byagenze bite nayikuwemo niko amakuru avuga niko bavuga aya ntago nayikuwemo byagenze bite ahubwo nyine ntago ari ngombwa ngo tubivugeho cyane ariko muri make iyo ndirimbo ntago nayikuwemo kuko nyirayo niyo waramamagaye ngo nze dukwikorane so nyuma habamo ngombwa ko mitanjya muri project ya Jugumira so mbasaba ko bashaka undi muhanzi uyijyamo mu yandi magambo ni wowe wivanyemo yego abatekereza ibyo ngibyo nta kibazo se kuko na project nuko nayirimo niyo reality yasohotse nayirimo ni ndirimbo nziza nakundaga ariko kubera ko nari mfite izindi project nyinshi cyane cyane ko muri uno mwaka neganye ibindi bikorwa so indi project azakora Gadi I'm able to support neza akurikira niyo nzagaragaramo I think so kuko ndacyari ngo dukorane yego uherutse no guteguza album igeze he oya ntagarivuba narayiteguje ariko ya n'imyaka itatu ishobora kurenga narayisohora imyaka itatu yose yego harabura iki album no nahane bigeze ubu nuko abantu batakibisobanukirwa album ntago nyikora kugira na impression cyangwa ngwize umuzingo w'indirimbo ahubwo ubu album isigaye ikorwa ari uko umuhanzi yishyiriwe kuyikora nkagira distribution company ifuza kuyidistributinga ikama miliyoni ijana magana ngahe ibyo ngibyo bikamotivatinga kuyikora nkayibahereza aho bakayicuruza so mu gihe nyiri muri izo deals ntago nzasohora album vuba ubu ibindi bikorwa Kevin Kade avuga ko akora bitari umuziki n'ibihe no umuziki nta kindi ngira nkore ku ruhande usibye umuziki niwo nicyo kintu kintunze uyu munsi ibyo bijyanye n'umuziki aho ushyize imbaraga cyane ubu ni hehe ubu ni mu bikorwa byanjye byo gusohora imiziki yanjye hanze y'igihugu kuko nsanzwe nkora imiziki hano mu Rwanda ikagira igikundiro igakundwa ariko ndifuza ko nawe umuhanzi urenze u Rwanda so nizo ndoto mfite ni nayo aim ndi gukoreraho right now ubona gute umuziki nyarwanda turi kugerageza kubera ko abantu batangiye ku understandinga imiziki imibare yarakuze aho mu mezi abiri Jugumira bigiye kugira almost miliyoni eshanu mu gihe izo zabaga mu myaka itatu cyangwa ine kandi ari indirimbo yaciye ibintu so n'iby'agaciro ntekereza ko abanyarwanda basigaye barumvise umuziki neza hari uburyo uteganya gukoresha kugira ngo umuziki wawe waguke ugere no hanze y'u Rwanda yego ni strategy hari imbuga nkoranyambaga TikTok no gukorana n'abahanzi bamwe na bamwe bo hanze yo muri ibyo bihugu nk'ibihe na Tanzania hari benshi turi gukorana Mario hari Jux turi mu biganire by'imikoranire yo kugira ngo tunafilime vuba tuyisohore yego ko buryo kokora abantu bayitege vuba cyane cyane gusa hari indirimbo mfite yitwa Nyiragongo yego igomba gusohoka mbere y'ibindi izasohoka ryari Nivuwa muri kwezi kwa gatandatu kugitangira Nyiragongo ku muhanda Kevin Kadara arabatwika. Kubitaho ku gatatu amasegonda. Aya ni bishize nari ndi hano ndumva igihe muruka interview ya nyuma muruka n'ubundi nari ndi hano ubwo nari ndi muri urugo rw'imikino. Navuze ko turi yasohora Jugumira. Tuhita tuyisohora ubu nyine mbararikiye Nyiragongo. Nyiragongo ni indirimbo nari ndi mbaho gatora. Yeah,
ndaguha n'umusozi wa mu Kigali nza gushyira ku mugongo tutere nyiragongo heye heye ndaguha n'umusozi wa muhabura oya wisigara baby leka dutelele nyiragongo nyiragongo we nyiragongo nyirago mama nyiragongo nyiragongo we nyiragongo nyirago mama yeye nuko nguko kamwe radinge mpita ntekereza amashawe yayo uburyo ameze n'uburyo byinitse yakubyinwa byo nuko byina nyi barabizi barabizi TikTok yose turashaka challenge igihugu cyose gishobora kubyina n'indirimbo nitegaho kusama ishobora kuzakundwa yego munegeje ukwezi kwa gatandatu zarisa cyane nivuba cyane kuko amashusho yayo ndatuganya mu kimwe rugitaha so nivuba yego ni dusoza n'icyo usaba abakunzi bawe ndabakunda bitegure nyiragongo kabisa ni hano mbivugiye bwa mbere nta nubizi ariko hano sinjye amagiye ibanga kuko hano mu rugo bitegure ko Kevin Kaduyi mwaka arabaha ibintu byiza cyane ntabwo ndi kubatenguha barabizi hari ubwo utaganya gukora nk'igitaramo cyawe uyu mwaka mfite ibitaramo hanze y'igihugu nibyo nshaka guheraho mbere yo gukora hano so gusa ibiri loko by'abandi bari bunumiremo ari byo mfite nasanyinze ibyo bishobora gukorwa anytime so urumva nta kibazo yego urakoze cyane Kevin Kade kandi amahirwe masa muri muziki